moto isha waka. Naweza sema hai. Kama auna mugulu, chonga muti ukui. Kubakunzi wa James na Daniela, na Ngoma, na voice aribo tukwebuki. Umva, don't miss. Nshuti bavandimwe nanone igikorwa ni voice of praise aha turi na ni kunyubako aho igikorwa kizaba murabona ko iminsi iriko igenda yegera uko twegera ni nako twegera ku gikorwa ari nawo munsi nyirizina uyu munsi twasuye aho igikorwa kiri muri ko murabona ko imiturirwa iri hano iragaragaza ko hari class ndetse n'ibinyabiziga byifashije nibyo byinjira hano hano rero ndi kumwe n'aba member of voice of praise ndaka kwanza manze munyegereza kuko nimwe mugiye kuntambagiza hano hantu menye abo turi kumwe ariko ndahera ku murobano ngo ladies first mwiriwe neza ko batanze ni twa Mpoza Mutoni Esther the member of voice so tujye kubereka aho event izabera kugira ngo nimunaza ntimuzayobe tubereke nuko nari heza umusa bikwaye bie kakangu tuko bie me bana nitaka nguvu samso kama kawaida congolais d'origine congolaise munyemere rero twinjire hano none ndasaba ko mushiki wanje hano aza kuba ari kutuyobora atubwire hangaha gate ndabona ari nyinshi ariko ndashaka ngo noneho muntambagiriza hangaha munyereke ahantu ko hameze okay murakoze cyane main gate ni ingiyi ku bantu bazaza nyine bazitabira igikorwa cyacu cha voice of praise hari gate byera ariko twe turaprefera kuzakoresha ingiyi kuko ni abantu benshi bazinjiramo and then ko mubona abantu bafite amamodoka parking ni ingiyi and then imiryango igiye itandukanye hari ni regular hari ni VIP couple VVIP mu bigaragara nuko ari ahantu hatari habi nguvu abantu bitwaje imodoka bafite parking ndashaka ko umuntu uri kugwinga gwizuma angaragariza kino kirere ikirere cha parking aho uzitwaje imodoka azaparitse ubwinshi bwabo ntago buzatuma batera jam mu muhanda none ndashaka ngo munganire nguvu none ho mbwira inyubako yamaze kugaragara hanyuma nasaba n'umuntu uri kugwinga gwizuma aze guturuka runa ruhande inyubako twafashe ari garagara hanyuma komeza wonganire none ho konsi Yesu naza nahoze mvugana nawe ara ngo ni uzoba guest of honor nukuvuga ngo bose bazoba bari uruhande rwa Jesus ikindi hano hantu ni heza ni ngo muri stade habe niyo bazozana imiduga ya gasarani na uturere twose imiduga ntiyo parking hano ngo huzure hano hari facilities nziza cyane toilet meza asukuye hari umutekano wabonye abasota bari hano hano hari abasota bafite na bya byuma bazagukozaho gushya bakamenya umuntu uketse ndetse n'uwozana igiheko hariho icyuma cyo gupfa amaguru ni hakurya nimaga ugeze ndani gaho ni nko muri state house harimo tapi rouge muto tukumenyereye umuntu uri kubinga gw'ibyuma ndakeka ko ari kuntegera kandi aze kutugaragariza area neza umerewe muri protocol ndetse wanayikoza hatandukanye bunonoho nko mu voice burya ngo ije kubara uje bararibanza abubwiye kuba karusha nonoho ko turi gukorera voice of praise imiryango ndi kubona hano umwe ibiri itatu ine itanu imiryango itandatu yinjira hano eseho expectation ko bimeze bizakorwa gute hanyuma mu buryo bwiza bwo gukora ibintu binoze byiza bifite isuku abantu murateganya kubakira gute muri protocol muri rusange okay protocol yacu okay ari abantu barapanga ako n'Imana igapanga and then cyo nabizeza ubu ngubu nta kwinjira ku muryango umwe cyangwa se ngo habeho ngo nkuko yenda muri gisubizo byabaye tuvuge ngo bamwe barinjira mu muryango ihuye ubu ngubu imiryango iri precise buri mafaranga bafite aho bazinjira so ubu ngubu ndibaza ko ku kibazo kigenewe no kwinjira nta kavuyo kazabaho kandi ikindi yenda navuga kigize protocol izaba ari nziza kandi restrict
kiri nasaba yenda ndasaba abantu bafata utu video hariya ntago biri allowed niyo badufata uzafate dutoya kugira ngo utabangamira abantu muri protocole nawe bakakubangamira ndumva ari cyo ngicyo navuga icyo cyo ndi wokwiri gukwibaza niko kubaza ngo se padiri ni umuturika kwambara neza niyo weakness y'aba voice kuva kera noneho akarusho ni kwa tuzambarira uriya munsi ibintu birateguye amahuza arapashije kera twavuye muri za ateri ibintu byose byarafashijwe kwambara ico titwo nkaba wenda ari audience tazambara neza ariko twebwe ku ruhande rwacu amahuza yose arafashije ikindi nagiye nguvuge n'uburyo bujanye n'amatike umuntu wese azicara bingana n'amafaranga yiwe ubushize nicaranye n'umuntu wishuye 500 nje nishuye 2 muri sponsor turicara na gushya n'umuntu uko sponsor ni kwa na ikala kugutabure make avuyo iko ya tro ariko icyo tubizeza umuntu wese azicara bingana n'amakuta azaba yatanze kandi muri discipline nziza hariho nabantu bazashaka ibintu byo gukwepa akinjira kandi atishuye uwo mwuka ni umwuka wa bene kora oya uwo ngo turawukemeye ariko kubera ko turiko tubikorera hano kandi nanone abashitsi dufite bavuye muri East Africa bizarangiza nanone dukeneye ndetse n'ubutumwa ko bugara muri East Africa acha tuwambiye kwa Kiswahili ya kwetu noneho dutumira abantu ndetse unabashimare n'impungenge yuko voice press byo bitegura ari ibintu byiza mu buryo bwiza buri smart ndetse buri na spiritual bandugu siwe sema bya mingi voice of praise ama mu français kubenya basiki anglais inamaanisha la voix de louange manake moto isha work naweza sema kama auna mugulu chonga muti ukui matike ziko karibu kuisha ukireve tu kidogo hivi unareste itayala unaona isana ni ya mingi me batu gisi bashanza kuuza matike ni bya biko ku niveau ya yulu manake niko na ba invite mukuye kama uko na batoto kuya nao me batoto tunaweza kubapatia franga za chini me bana kuya tunafanya luanja na adoration pamoja kama uko na rafiki yako munya Kenya ba Rwanda ba Kongole Burundi batu yote Afrika de l'Est mimi niko na ba invite bakuye kutakuwa na ile nani manake high praise manake bitu biko yashu bitakuwa yashu muto hanyuma kuba kuri bashiki bacu ho mwiteguye gute muri gumyambarire ndabizi ko biba byiza ngo mwishire mu masalo mu bise neza cyane ni nako binakwiye ndetse hari nko gusiga ku minwa hari umuntu wabonenda wabitsindiye hari amatenda menshi hari nko kubasiga hari inzara ibyo mu buryo buri smart tureke iby'indirimbo abanyamajwi n'ababishinzwe babitumarize mu impungenge byibuzewe ku bantu bifuza kubona musa neza byo ni expectation yo baha cyangwa se n'uburyo kubimwe mitegura ibintu bigendanye no kwambara nuko tuzaba dusa kuri uwo munsi bajya bavuga ngo agapfundikiye gatera amatsiko cyane rero reka tubabwiye ko ari agaseke tubataye amatsiko gusa ntimuzabure ntakubura reka dukore ku bashitsi abashitsi harimo ngoma kuva i Burundi ndetse hari na Daniella wa James ndetse bakabazaza nka kapo kuri wewe ni kapo y'intangarugero muri industry navuga ya gospel kuri wewe kubabona voice of praise mubashikije hano mukamugiye guhembura imitima ya benshi muri Nairobi nubwo basohoye indirimbo yitwa hembura natwe bakaba bagiye kuduhembura kuri wewe nk'umu voice mbere yuko wakira nk'icyo gitego yuko ari we bahisemo no kubibona nuhe mugisha nk'uko ubibona tuzagabana muri Nairobi icya mbere iyo umuntu akurusha uremera kandi icya kabiri iyo hari ikintu ubona ko ugomba kwigira ku muntu urakiga kandi ukamukoraho ubumenyi bwinshi rero ndibaza ko kuri uriya munsi tuzagabana imigisha ndibaza ku mavuta bazaba bafite cyangwa bafite bazaduhaho so nanjye ndimo ndavuga ko wenda
haba voice okay barabara turusha yenda tuvuge kuririmba baraturusha ibintu byinshi ariko natwe dufite ibintu byinshi tuzabigiraho kandi tuzabungukiraho kandi ni umugisha ukomeye kubana nabo cyane reka noneho dutumire ni byiza rwose reka dutumire dufite abantu bari muri Nairobi hari abantu muri bari Nairobi hari abantu bari mu ministries zitandukanye hari abakristo mu buryo rusange hari abakunzi ba James na Daniel ndetse na Ngoma hari abakunzi ba Voice of Praise noneho reka tubatumire rwose kuko ni ibintu bitari byo kwihererana ku bakunzi ba James na Daniela na Ngoma na Voice aribo twebwe umva don't miss njango ndakwandika ngo don't plan to miss rero umva ntimuzabure mushonje mwishiwe hari ibintu byiza byinshi mbese navuze ngo agaseke gapfundikiye gatera amatsiko none rero mwabantu mumbabarire muzaze dufungura ku gaseke muhari murebe ku byiza tuzaba twabateguriye cyangwa se tubahishiye kugira ngo muhabwe umugisha natwe tuhabwe murakoze cyane nguvu Samson karame karine turakora tunoshora kuko dufite umunsi Voice Press izafata stage tugatuza tukagumana nabo nge nifitiye agatike ka sponsor nkuko abafaransa bacu hano bivuga nundi wese nicyo gihe cyiza by the way industry zazamuka kubera twebwe nibishuza twebwe tuzishure kabiri kugira ngo tubishigikire mu buryo umwe n'ubundi tubusengere ndetse tunashiremo bino bintu hanyuma ntumirira abantu hanyuma tube ducukirije ahangaha tuzakomezanya airport kuko iminsi iri kwiregera ndetse tuzakomezanya na hano n'ubu nzaba ndi hano muri kino gihe cya Voice of Praise Murakoze cyane Sultan mutoto wa nyumbani. By the way ndakurutaga nubwo gawa waba journalist. Nta mukuru utagira mukuru we. Nanjye ndi mukuru ariko mfite mukuru wanjye. Mu byukuri si ugukabya. Iyi concert ifite amavuta. Kandi tuzofashwa mu buryo butandukanye. Voice harimo indirimbo imwe nkunda cyane ivuga ngo umwana wikirara yabwiye sengwa muhibye iyo ndirimbo ni ifundo ry'ubutumwa bwiza ahantu waza hanyica cyane ni ku imana yababariye umuntu imugarura yo nasikiye uruma mungu ni wa uruma indirimbo za Voice zirahari nziza Daniella na James na bastare kandi sabastare gusa n'abanyamavuta ngoma agatuti nakiwe imana yarakamuhaye rero abantu batuye Nairobi ministeri zose zikorera muri Nairobi ama churches abarevera turabatumiye umurevera utazoboneka kabazobe yagize abayumbe abayumba abayobozi banyu batubwiye ko abayumbe badufite umwanya w'umukunga dufite umwanya uhagije w'umukunga sicyo kujana masayine gusengera umwanya w'umukunga hariho iminsi 30 y'umukunga kandi abacuranzi bose bazaba bahari ni mukenera akompanyema izoboneka ni mukenera base izaboneka aho ikindi nagira ngo mvuge abantu bose batuye hano muri cyane cyane kayole na umoja so gutega unaweza kuya na migulu ni 3 kilometre hapa na Kayole na ushafika kandi umuntu udafite tiki zomugeza hano azombwire nyimwishurije aho kuvangwa bure sinzobishura amatike yo guparticipa muri concert ariko aba gufika hapa kama ni moto ndaweza kulipia moto ikufikisha hapa ufike kama uko propre lakini don't miss ne manquez pas là-bas Shuti bavandimwe ntakindi nababwira ukuye kubatumira ngo muze dufite amatike y'ibihumbi bibiri ni sponsor tukanagira tike ndetse ya kapo nanone n'ibihumbi bibiri n'amafaranga make cyane kuko biguriye n'amadolari ahageze ntagageze amadolari 15 hari VVIP very important babandi b'ingenzi cyane mugani wabongereza ni 1500 hari ab'ingenzi ariyo VIP ni 1000 hanyuma regira ni igipfunsi kimwe cya 500 tugahita tubana na Voice of Praise kuza kare ni by'ingenzi ahantu ni hanini ni sare ishobora kwakira abantu 3000 icyarimwe
rwose bizaba bisa neza screen ntago bizaba ngombwa kurangiza igikuta cyose ni screen bizaba bisa neza ntihagira umuntu uzabura hanyuma amatike ntago nabwira ngo ari bugufi kurangira ariko hageze haragerereye ni mugure tike yawe hakirikare tuzabana na voice surprise guys reka mbashimire kandi mukomeze mwe mu mavuta Emmanuel abashoboze hanyuma natwe tuzabana namwe naho butaha murakagira inka n'abantu ndetse abantu twe twirubure muri voice njye nageze umwuka wo kwirubura ariko nzakomeza mu muri kire kuko ndi intumwa ya rubanda thank you nimuze nuko